nasobanukiwe ko nta na kimwe kijya kibaho kitari mu bushake bw'Imana. Uwo muntu wabuze ikintu wabuze byose buriya haba harimo gahunda y'Uwiteka. Ko namaze kubona yuko Imana itahise ako gahu kagufunze ku maso kadatuma usobanukirwa umugisha wahawe. Umugisha wahawe kuko Yesu yatangiwe twese, ntabwo ari gusa na runaka bamumenye. No way. Yesu yatanzwe kugira ngo adupfire twese, ariko hahirwa abazamwemera bakamwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Abo iyo dushima Imana ntabwo ari uko byose byagenze neza, ariko muri byose niko ijambo ry'Imana ritubwira ngo muri byose, mu bibi n'ibyiza, muri byose bivuze ngo byose haba harimo uruvange, harimo ibibi hakabamo n'ibyiza. Ariko ijambo ry'Imana ritubwira ngo muri byose tuyishime. Point entre. Nta negotiation irimo, nta negotiation, nta bintu byo kuvuga ngo reka turebe ese twashima Imana mu gihe cyese Imana urumva we twagushima ryari. Oya. Shalom, shalom, shalom bakunzi ba Team TV. Yesu ashimwe, Kristo Yesu akuzwe. Shalom, shalom, ndabasuhuje, mbifurije amahoro y'Imana. Ndabahobeye mwese, nari mbakumbuye cyane, ndibaza ko namwe ariko munkumbuye. Iminsi bibaye myinshi, imirimo yarabaye myinshi itandukanye igatuma ntakiboneka cyane, ariko ndumva ashaka kuboneka, ndumva ashaka kugira bimwe byo nigizeyo nkongera nkaza nkahaba, tugahoberana, tugasabana, tukaganira, kuko nzi ko dukundana, nzi ko turi inshuti. Ndabashuhuje rero kandi mbifuriza amahoro y'Imana, mbabwira ndetse ng'umwaka mushya muhire. Kuva uyu mwaka utangiye ndumva tutarabonana, ndumva tutaraganira, ndumva ntarongera, mbese kuva uyu mwaka utangiye ndumva ntaherutse. Ariko mbifurije umwaka mushya muhire, mbifurije ihirwe muri uyu mwaka, mbifurije amahoro y'Imana, mbifurije ibyiza byose bitangwa na Data. Yego, ndibaza ko tuziranye. Ku batanzi nitwa Umuganwa Jolie, nk'abandi intumwa Apostle. Hari abanzi nka Mama Ganza, hari abanzi nka Auntie J, hari abanzi uko munzi. Mwebwe abatanzi nimwe nibwiraga kugira ngo tumenyane. Ndi umukozi w'Imana, ndi umumama ufite abana, wubatse, kandi nkongera nkaba n'umucuruzi. Nkaba umucuruzi, nkaba uw'Imana yagiriye ubuntu ihereza imirimo, yiha umurimo wayo, irangije kandi impa n'imirimo. Yego, ijambo ry'Imana ndumva ari complete, iravuga ati udakora ntakarye. Nyine dukora umurimo w'Imana, at the same time tugire n'ibindi bikorwa bigirira umumaro abatuzengurutse, umuryango wacu, itorero ndetse n'igihugu. Uwo Mama Ganza rero nanjye nisanze ari uko Yesu yabigenje, nta kindi nkora uretse kumushimira. Uyu munsi rero numvaga mbakumbuye cyane, ndavuga ngo nze mbahobere, nze mbabaze ngo ese umwaka wa 2025 wabagendekeye gute, ndetse nanjye mbabwira uko wangendekeye. Tunareba ngo uyu mwaka uje noneho watangiye ute, wowe utangiye ute. Dore uyu munsi iminsi iragiye, byanga bikunda aho uri hose hari ibyo umaze kugeraho. Umwaka washize wabonye iki, wakubereye gute? Icyampa mugakomentinga, buri umwe akagira icyo avuga amaze kureba ikiganiro. Erega burya reka mbabwire, gushima Imana bijya bituma Imana inezezwa n'ibiremwa byayo, bijya bituma Imana inezezwa n'abantu yaremye. Iyo wicaye akantu kose ukumva ufite impamvu yo gushima Imana, I'm telling you, Imana yumva inyuzwe. Kuko burya sinzi na twese tubiziranyeho, ariko nk'uko uzi uko jye nawe hari ibyo kurya bidutunga, bya bindi byose amazina wabyita, nk'uko ubizi ko bihari, namaze gusobanukirwa ngo ibyo kurya by'Imana ibiyitunze ni amashimwe tuyishima. Rero niyo mpamvu mba numva hari impamvu jye nawe dukwiye gufatanya tukayishima. Ese umwaka washize urumva hari ikintu wakorera ugashimira Imana? Jye umwaka washize mfite byinshi nayishima. Icya mbere gikomeye ndayishimira yuko narangije uriya mwaka nkivuga
izina ry'Imana mu kanwa kanjye nkumva rirandyoheye, nkumva nejejwe no kurivuga, nkumva ndacyaryohewe n'agakiza, nkumva ndacyaryohewe n'Imana muri jyewe. Yesu ashimwe. Umwaka washize ndashimira yuko warangiye nyumva nkiryohewe n'agakiza, numva kagifite isukari, kagifite umunyu, kagifite umwimerere wako muri njyewe. Ese wowe byakugendekeye biti? Wowe ni umukristo wo tuganira. Ese Yesu aracyakuryoheye? Agakiza karacyakuryoheye? Aracyumva kuvuga izina ry'Imana muri wowe bifite injyana? Hari aho tujya tugera tugakubitwa. Hari musaza wanjye ujya uririmba, umukozi w'Imana ujya uririmba, yaririmbye ngo hari igihe ngo twankacika intege nkayoba, nk'abatwa bikomeye nkumva nagucumuraho. Rero hari igihe tugotwa koko tugakubitwa, tukagira ibyo duhura nabyo bikomeye. Uwo mujeni niko yaririmbye mu mvugo zabo za kijeni. Hari igihe koko duhura n'ibikakaye bigatuma bikagukubita ukumva nta kintu kikiva mu kanwa kawe kivuga Imana, kivuga gukomera kwayo, kivuga urukundo rwayo, kivuga imbaraga yayo. Niyo mpamvu tugombye kongera tukibuke, ese umwaka washize ko tukiri mu kwa mbere tukibibona biriya by'umwaka washize tubibona nk'aho byarejo hashize. Wowe hari icyo wumva wakwitsitsaho ugashima Imana? Uturiye mwaka ndashima Imana ko byagenze gutya na gutya. Je nababwiye cyambere, ndashima Imana ko umwaka arangiye nkifite Yesu muri je, numva nkiryohewe n'agakiza, numva ngiharanira cyane, nkinyotewe cyane kumenya iby'ijuru. Ndashima Imana yuko yampaye impano y'ubuzima, kuba ngihumeka umwuka w'abazima. Hari benshi bacu twabuze beza twakundaga cyane. Umwaka washize nanjye wantwaye benshi banakundaga cyane. Harimo dadi wanakundaga, umupapa nakundaga cyane, wanyemeraga cyane. Buriya reka mbabwize ukuri, umuntu ashaka kutagira ikindi kintu cyaguha, ariko yakwemera uri muri wowe, yakwemera wowe ubwawe uri we, bikakongera imbaraga. Umuntu akicara yicaye hagati y'abandi bantu baganira ati iki ni iki gikomeye, atari ko mfite jole yagikora. Uwo mupapa sinjya mwibagirwa, sinzanamwibagirwa. Mu babyeyi bambereye ababyeyi bankomeje cyane mu bintu byose, mu rugendo rwose uwo mupapa arimo. Akaba yakubwira ati Magufuri wanjye arahari, Magufuri rwose ari bubikore kandi bizakoreka. Ibyo rero uwo muntu ukwemera akakwemera mu byo ukora nta gisa nawe, niyo ataguha ikindi kintu, ariko gusa akemera ibyo ukora bikongerera imbaraga, ukumva burya ibyo ukora hari ababibona kandi babiha agaciro. Uwo mubyeyi nanjye naramubuze, mfitemo n'abandi benshi banagiye mbura umwaka ushize. Ariko kuba hatarabayeho ngo isi yubame twese tugende, byose ni gahunda y'Uwiteka. Niyo mpamvu mvuga ngo ndashima Imana yampaye impano y'ubuzima. Ndashima Imana kuri ya mwaka warangiye nawe uko warangiye, ariko wararangiye Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Wowe rero wabonyemo icyo kurya, ukabonamo icyo wambara, ukabonamo icyo uha umwana niba arabyaye, wowe wabonyemo umugabo, wowe waboneyemo umugore, wowe waboneyemo ibyiza byinshi Imana igitanga. Wowe ufite icyo wumva wungutse muri uriya mwaka, ndagira ngo uze gufata akanya, uzakomenting, uzatange comment yawe, uzatange igitekerezo cyo uvuga uti nanjye ndagufasha Auntie J gushima Imana kubera kuri ya mwaka nawe ubonye mu kuboko kw'Imana. Iyo dushima Imana ntabwo ari uko byose byagenze neza, ariko muri byose niko ijambo ry'Imana ritubwira ngo muri byose, mu bibi ni byiza, muri byose bivuze ngo byose haba harimo uruvange, harimo ibibi hakabamo n'ibyiza. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo muri byose tuyishime. Point entre. Nta negotiation irimo, nta negotiation, nta bintu byo kuvuga ngo reka turebe ese twashima Imana mu gihe cyese, Imana urumva we twagushima ryari. Oya, mu bihe byose byunyuramo wumve mu kanwa kawe huzuyemo amashimwe. Nakubwiye ngo nkuko uzi ko ushobora gukatira muri restaurant ukagira icyo urya ukumva usubijemo ubuyanja, usubiyemo imbaraga, usubiyemo imbaraga zituma ukomeza urugendo cyangwa ibyo wakoraga. Umenye ngo Imana nayo inyurwa cyane, irya neza iyo yumvise duteruye tubikuye mu mitima tukabishyira mu kanwa tukabyatura tukavuga ngo ndashima Imana. Nubwo nabuze umubyeyi umwaka ushize,
ariko ntabwo twese twapfiriye guhera. Ndashima Imana nubwo nabuze umwana umwaka ushize, ariko kuba nanjye ntarapfuye kubera ukuntu numvaga mbaye, numvaga ntazabaho, ariko Imana yarandinze ndayishimye. Muri make tuba tugombye kugira impamvu zituma twumva dukunda Imana, tuyishima, kuko urukundo rwayo ruhebuje byose, naho twabona nta n'icyo twabona cyarusimbura. Bivuze rero ngo burya nta na kimwe, nasobanukiwe ko nta na kimwe kijya kibaho kitari mu bushake bw'Imana. Uwo muntu wabuze, ikintu wabuze, byose buriya haba harimo gahunda y'Uwiteka. Ko namaze kubona yuko Imana itahisemo ku kintu kibura cyangwa uwo muntu mubura, nta kuntu wamubura. Ariko igeno ry'Imana ni igeno ryayo. Nk'uko uba utazi uko wa muntu yaje cyangwa cya kintu cyaje, ni nako uba ukwiye kuvuga utoke uwakimpaye, uwamumpaye, ni nawe ubyishubije, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Rero uyu munsi ndahabwira ngo naje kugira tuvuge ngo umwaka washize wagenze gute. Niba dufite ibyo dushimamo Imana, dufatanye tuyishime, kandi ntukabure icyo ushimira Imana. Nakubwiye ngo byonyine umwuka duhumeka, kuba ubyuka bikemera, ukareba bikemera, ibyo byose ni bituma dushima Imana. Yesu ashimwe. Iyo Mana rero yaturinze umwaka ushize, ihabwa icyubahiro. Imana iturinze no muri uyu mwaka, ikemera ko tubona itariki ya mbere, ndayizera nashidikanya ko izatuma tubona n'itariki ya nyuma. Ubyizera avuge ngo amen. Hanyuma rero nk'uko muzi ko muri Yohana mbere igice cya 3 havuga ngo, umutwe w'amagambo aravuga ngo abana b'Imana n'abana ba Satani abaribo. Igice cya 3 umurongo wa mbere avuga ngo nimurebe urukundo ruhebuje Data wa twese yadukunze, haleluya, rwatumye twitwa abana b'Imana. Kandi niko turi, wanasifiwe. Nicyo gituma abisi batatumenye kuko batayimenye. Wanasifiwe. Urumva niba wowe uri umukristo ukaba arahinduriye izina, ntiwitwe gusa umuganwa Jolly, ntiwitwe, ariko hakaba hari andi mahirwe wahawe yo kwitwa umwana w'Imana, ukwiye kugira impamvu ziyikunda ndetse ziyishima. Urukundo rwayo ruhebuje byose byose. Urwo rwatumye uhindurirwa izina ukitwa umwana w'Imana, nta gisa na rwo. Njye avuga ngo ibindi byose naho byareka, ariko gusa kuba nagize amahirwe nkahindurirwa izina, nkahindurirwa amateka, nkahindurirwa. Ariko nawe ushatse ko nzi ko twafatanya tukayishima. Sinzi ko hari uwavutse akisanga avutse mu muryango mwiza, umuryango ukijijwe, umuryango uz'Imana, umuryango ukize, umuryango njye siko byangendekeye, we nabyara kugendekeye, Imana ihabwa icyubahiro. Ariko muri byose twagiriwe ubuntu, Data aradukunda, aduhindurira amateka, twitwa abana b'Imana. Aho niho njye mvugira ngo jyewe njye nyoberwa abantu batazi Imana babayeho bati. Ese jyewe iyo nkubiswe mpungira kuwiteka, njyewe iyo nkubiswe nibuka isezerano Imana yampaye, njyewe iyo nkubiswe nibuka aho Imana yankuye, hakampa imbaraga zivuga ngo nahangaha nahiraje ibigenze neza. Umuntu utazi Imana yo njya numva nkubabariye, havuga ngo Uwiteka azagufungura ako gahu kagufunze ku maso kadatuma usobanukirwa umugisha wahawe. Kuko Yesu yatangiwe twese, ntabwo ari jye gusa na runaka bamumenye, no way. Yesu yatanzwe kugira ngo adupfire twese, ariko hahirwa abazamwemera bakamwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Abo nibo banyamahirwe. Nkwifurije kuba umunyamahirwe nawe, nkwifurije kumenya Kristo ukamusobanukirwa, ukamenya ko yagupfiriye, ukamenya ko mu bakunda nawe urimo. Yewe muntu ushobora kuba ubaswe n'icyo ari cyo cyose, ndakwifuriza yuko wasobanukirwa ko Kristo agukunda. Uko ankunda niko agukunda, uko yaje kunshaka niko yaje kugushaka. Harabura wowe gusa kumukingurira ku mutima, nibwo uzasobanukirwa urukundo Data yadukunze ruhebuje byose, rwatumye twitwa abana b'Imana. Abisi ntibashoboye kutumenya kubera yuko nayo ubwayo ntibayimenye. Yewe muntu w'Imana we, menya ko Data mu kurema jyewe nawe twese yaturemye adukunze. Rero uyu munsi ndabwira ngo dufite impamvu yo gushima Imana. Umwaka washize uko utambutse ndetse n'uyu nguyu, jyewe urumva afitemo ikintu gikomeye
kuba narahinduriwe amateka nkitwa umwana w'Imana nawe niba byarakubayeho reka dufatanye dushime Imana. Nagira ngo gusa twongere twibukiranye yuko hari impamvu dukwiye gushima Imana mu buzima bwacu bwose, mu byo ducamo byose. Rero umwaka washize uko wagenze, ibyo wahuriyemo nabyo byose, waba wararwaye ukagera ku buce ariko ukongera ukazanzamuka, ufate umwanya ushima Imana. Yewe hari abakoreyemo ibintu bikomeye, abahuye n'ibikomeye batakekaga batifuzaga, hari abahuriyemo na za divorce, hari abahuriyemo no gupfusha bakunda, hari abahuriyemo no gutezwa icyamunara. Hari byinshi by'abantu bahura nabyo umwaka kugira ngo uzihire kurangire, ni byinshi. Ariko munyemerere twese dufatanya muri iri sengesho dushima Imana kandi dukomeze kuyiragiza kugira ngo uko yadufashije mu nzira nyinshi zo twe tutazi tugashobora kubona uyu mwaka utangira, abari nako izadufasha tubone uyu mwaka urangira. Ubyizera avuge ngo amen, bizamubera uko. Data mu izina rya Yesu Kristo tuguha icyubahiro, tugushimiye neza n'ubuntu bwanya guhora ku ngoma. Turagushimye yuko uri Imana yacu, uri Imana idukunda kugera ubwo wadutangiye umwana Yesu Kristo kugira ngo adupfire, nuko abanyamugisha abanyamahirwe niba abandi bazamwemera nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Rero mwami turagushima ko twebwe twabishobojwe nawe, umwami w'abami, tugashobora kwakira Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu. Niyo mpamvu twahinduriwe amateka tukitwa abana b'Imana. Ngo n'ubuntu buhambaye, n'ubuntu bugeretseho ubundi, n'ubuntu umuntu atajya apfa kubona. Ntabwo icyo ari ikintu umuntu yagura kubera ko afite amafaranga menshi, ntabwo ari ukubera ko yavutse mu muryango mwiza cyane, ahubwo ni ubuntu bugeretseho ubundi. Turagushimye ko umwaka wa 2025 wawurangije mwami mu buryo bwawe nk'Imana, kuba tugihumeka umwuka w'abazima birahagije, bitwereka ko turi abakandida ba bya bindi byiza twifuza kugeraho. Turi abakandida bo kuba wakongera ukaduha amahirwe yo kubona bya bindi twatakaje. Turi abakandida bo kuba twakongera tukabona ibyo tutigeze dutekereza ko twabona. Rero umwami wabamuhabwa icyubahiro, ukuriya mwaka warangiye ukemera ko tubona umwaka utangira, ukongera ukadufasha kugira tubone urangira. Ni nako twiragije kugira ngo n'uyunguye umwami uko wemeye ko tubona itariki ya mbere, mwami ukomeze uturinde tubone ukwa mbere kurangira, tubone ukwa kabiri, tubone uko kugera mu kwa 12 tuzabona itariki ya nyuma yako. Niko nsengeye buri muntu mwami. Yego hari abo wateganije nk'Imana, igihe cya buri muntu nzi ko kitaragihinduka, ariko ndakwinjiza kugira ngo mwami uzakomeze kutubera Imana, uzadushoboze kugira ngo uyu mwaka turangize dufite amashimwe muri twebwe. Duhera umugisha abantu bose bakunda Team TV, babandi batusura, babandi batelefona, babandi batuganeza, abandi bashimishwa n'ikiganiro cyacu cyose cya Team TV gitambutse. Abo bose bahumugisha mwami, umugisha buri umwe wese utwifuriza ibyiza, kandi mwami uhuburame abatatwifuriza ibyiza kugira ngo bazakomeze babona kugira neza kwawe. Shyirwa hejuru kubikoreye kwibahisha mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Shalom, shalom.